Amagambo menshi naburamo ibicumuro, uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Imigani ibice 10:19. Bakunzi bo Muranga Family TV, mwakire neza ijambo ry'Imana. Nkuko mwabonye kuri title y'ikiganiro iragira iti Mama Sharirene na Pastor Mutesi babahora iki. Uyu munsi tugiye kugaruka ku nkuru zigenda zivugwa kuri aba bamama. Ariko no ku Muranga Family icyo tugambiriye Yesu kujya gusesengura ibyo bavuga cyangwa ibibavugwaho. Ahubwo nkuko twubaka umuryango, iyo twagize ikintu tubona tubasangiza tukivugaho. Ese ibintu bibavugaho twakuramo irihe somo? Ariko waba warigeze wumva umuntu uvuga ibintu atazi neza ariko akabivuga nk'uwabibayemo? Ese wigeze kwibaza impamvu umuntu ashobora kumara isaha, amasaha 2, 3 asebya cyangwa se avuga ukuri ariko avuga undi muntu? Ibi nibyo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu hano ku Muranga Family TV, aho tubona muri iyi minsi societe yacu twaba turwaye indwara y'iki y'amagambo, abanyamagambo. Ese umunyamagambo ni muntu ki? Kuvuga amagambo menshi bifite ingaruka ki kubivuga cyangwa se kuvugwa? Ni iki umuntu yakora ngo yirinde kuba umunyamagambo? Muri kumwe n'Umuranga Daddy, mukomeze kubana nanjye. Nuko natangiye mbasomera ijambo ry'Imana rigira riti amagambo menshi naburamo ibicumuro, uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Ntabwo tubuzwa kuba twavuga kuko Imana yaduhaye ururimi ngo turukoreshe mu kuvuga, mu gutanga ibitekerezo. Ariko iyo amagambo abaye menshi nibwo aba ikibazo kuko ataburamo ibicumuro. Kandi iri jambo rikongera rikavuga ngo uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Ni ukuvuga ngo iyo uvuga amagambo ariko ukavuga witonze, ukavuga wabanje gutekereza ku bintu, uba uri umunyabwenge. Reka dukomeze rero. Umunyamagambo, umuntu ahinduka umunyamagambo ryari? Bigenda bite kugira ngo umuntu tuvuge ko agira amagambo menshi? Nibyo turimo muri iki kiganiro hano ku Muranga Family TV. Ariko se ubundi umunyamagambo ni muntu ki? Umunyamagambo ni umuntu uhorana inkuru z'abandi. Umunyamagambo akunda kuvuga ibintu atabanje kubitekerezaho cyane, akarangwa no gutanga amakuru atizewe. Umuntu kandi yitwa umunyamagambo iyo akunda kuvuga amagambo menshi, ugasanga agaruka ku bintu by'abandi, yaba ari amabanga, amakosa ndetse n'ubuzima bwite. Akenshi ibi bintu akabivuga nta burenganzira yabiherewe bwo kubivuga. Ugasanga amagambo ari kuvuga agamije gusebanya cyangwa se ashaka kwigaragaza. Bene iyi myitwarire yo kuvuga amakuru cyangwa se kuvuga abandi ku bintu umuntu atahagazeho bikwirakwiza ibihuha, bikava ku muntu umwe bikajya ku wundi, kandi bikagenda bigaragaza umuntu uvugwa mu buryo bubi tari bwiza. Rimwe na rimwe bene aya magambo iyo ageze mu matwi y'umuntu utazi gusesengura abifata nk'ukuri, ugasanga ibyo afashe nk'ukuri nawe agiye abigeza ku bandi. Ibi ni ibintu bigira ingaruka cyane ku muntu urimo kuvugwa. Ariko se ni ibiki bituma umuntu yisanga abaye umunyamagambo? Ni iki umuntu aba ashaka kugeraho? Akenshi umuntu ugira amagambo cyangwa se abantu bavuga amagambo bakunda kuvuga amagambo nko kugira ngo bagaragare muri societe nk'abantu bafite amakuru yihariye, ko ari bo bantu bamenya akantu kose kabaye ku munota, ku isegonda, bakari bo bantu bumva ko ari akantu bamenye cyane mu bambere. Ibyo bikabafasha kumva yuko bagirirwa icyizere mu babwirwa, bakumva ko ari abantu babasha kugera ku makuru cyangwa se ku bintu bihambaye umuntu wese aba atabasha kumenya. Mbese ibyo bigatuma bumva bafite agaciro kurusha abandi muri societe cyangwa se muri groupe baba barimo. Igitangaje ariko hari n'igihe umuntu aba umunyamagambo cyangwa se akavuga amagambo menshi ari mu buryo bwo kwishimisha, icyo twakwita entertainment.
hari abavuga abandi kugira ngo baseke biganirire, ariko ntibamenye yuko muri uko kwishimisha ahubwo byangiza imitima y'abandi, byangiza amarangamutima y'abandi. Hakaba n'abandi bantu bakunda kugira amagambo ari mu rwego rwo kugira ngo usanga ni abanyantege nke, ariko bakakunda gukoresha amagambo cyangwa kugenda babara inkuru bakavuga ku bandi, ari nko kugira ngo bidefande, bazahabwe icyizere cyangwa se barusheho gutegwa amatwi, kuko wenda muri bo bifitemo intege nke ku kintu runaka. Ese haba hari ingaruka ziba ku muntu utanga cyangwa ugenda uvuga amagambo? Ese ni izihe ngaruka ziba ku muntu uvugwa? Ese umuntu yisanze yari umunyamagambo yakora iki kugira ngo abikire? Mu gitabo cy'umwanditsi Joyce Meyer, mu gitabo cye bita Me and Big Mouth, avuga ko amagambo mabi agaruka ku wavuze mbere y'uko asenya uwo yavuzweho. Kuri University Harvard, ubushakashatsi bwagaragaje ko hafi 80%, icyo gihe hari mu mwaka wa 2019, hafi 80% by'abantu bisanga bavuze amagambo cyangwa se bavuze abandi bagira ipfunwe nyuma yo kuvuga ibyo batangaje, cyangwa se bakagira ubwoba nyuma yo kuvuga abandi. Ikindi kandi 65% bavuze ko bagiye bagira ibibazo mu mibanire yabo kubera amagambo cyangwa se ibintu bagiye bavuga batabanje gutekereza. Dore rero zimwe mu ngaruka ziba ku muntu ugira amagambo. Icya mbere, hazaho stress. Hari ukugira igitutu cyo gutinya ko ibivuzwe bimugarukira. Ni ukuvuga ngo wavuga nk'umuntu nyuma ukumva ufite ubwoba yuko umuntu yazabimenya icyo yazagukorera, niba mwari inshuti ubushuti bukavaho. Iyo stress rero imeze gutyo bishobora no kuba byazagutera n'indwara z'umutima. Hari ikindi nanone, kumva nyuma ukumva hari ikintu wishinja, ukumva uri umunyamakosa. Ikindi hari ukuba wagira na depression. Niba ugira amagambo menshi ukavuga abandi, ushobora kwisangana indwara za depression, ukajya ugira ipfunwe no kumva wigunze. Ikindi hari ukuba wumva nyuma wakwiheza nyine ukajya kure y'abandi, ukumva kuri kuba igicibwa. Izo rero ni ingaruka zishobora kukubaho igihe ugenda uvuga amagambo ku bandi. Ese ni izihe ngaruka ziba ku banyamagambo cyangwa se zigera kuri sosiyete? Reka dufate urugero. Tuvuge niba uba uri umuririmbyi, uba muri korali cyangwa uri muri groupe runaka. Iyo uri umunyamagambo, akenshi bizitira bamwe gutanga ibitekerezo, ibyo bikabangamira iterambere ry'itsinda ry'abantu, kubera ko bamwe batizeye yuko ibyo uvuze biri bugere ahandi. Bityo wasanga cyari igitekerezo cy'ingirakamaro, cyari kubafasha kuva ku rwego rumwe rukagera ku rundi, icyo gitekerezo kibura kubera yuko habayemo amagambo umuntu atizeye yuko ibyo avuze bitari bugume aho ngo bigera ahandi. Amagambo rero murumva yuko ari ikintu kibi cyangiza imiryango. Niyo bwaba ari mu rugo rwawe n'umugore, iyo harimo amagambo gutyo bitiza amakimbirane, bigatuma n'iterambere rigize gute ribura. Mu yandi magambo, izindi ngaruka z'amagambo ni ugucamo ibice abantu. Kuvuga umuntu kandi ukamuvuga byinshi bitari byiza bishobora kumugiraho ingaruka, wangiza izina rye, ukaba wamubuza amahirwe atandukanye. Niba ari umuntu akaba yabura akazi kubera ibyo umuvugaho, agahinduka igicibwa, abandi bakamurwanya ndetse bakamuhunga. Niyo mpamvu rero kuvuga amagambo uvuga ku muntu atari ibintu byiza rwose. Birashoboka ko wiyumvishe ukumva uri umwe mu bantu bajya bavuga amagambo menshi, cyangwa se uwo twakwita nyine umunyamagambo. Ariko se wakora iki kugira ngo ibyo bintu ubyirinde? Dore rero ibintu 5 cyangwa se inzira 5, ibintu 5 byagufasha kuba wava muri icyo cyiciro cyo kuvuga amagambo, cyo kuvuga abandi, ahubwo ukavuga ibikenewe,
ukavuga ibirimo ubwenge, ukavuga ibintu bya ngombwa nk'uko twabibonye muri rya jambo ry'Imana ryo mu migani, aho twasanze havugwa yuko amagambo menshi ataburamo ibicumuro, ahubwo ko umuntu akwiye kwirinda mu byo avuga aribwo aba umunyabwenge. Dore rero ibintu 5 ushobora kuba wakora ukaba wakira iyi ndwara, dore ko nayita ko ari indwara. Icya mbere, tekereza mbere yo kuvuga. Ese ibi bivuze iki kandi bivuze iki kuri njye? Abantu benshi tekereza mbere yo kuvuga. Mbere yo kuvuga fata nk'iminota nk'amasegonda 5 mbere yo kugira ikintu uvuga, ubanze ugitekereze. Uko gutindaho gatoya kuvuga bigufasha gutandukanya amagambo afite umumaro n'adakwiriye. Urugero, niba ugiye kuvuga ngo Pastor Mutesi na mama basambanye, mbere yo kubivuga ubanze wibaze, ese ni ukuri? Ibi bintu biri kuvugwa kuri aba bamama ni ukuri? Numara kwibaza ko niba ari ukuri, ariko ubundi biri kuvugwa hagamijwe iki, wongera utekerezeho amasegonda 5 uvuga atari ku bundi hari icyo bifasha. Iki gihe rero kugenda utekereza kuri ibyo ngibyo mvuze, ese ni ukuri? Ese bigamije iki? Ese hari icyo bifasha? Uko gutekerezaho bituma umunyabwenge ukavuga amagambo akwiriye. Icya kabiri wakora kugira ngo wirinde kugwa mu mutego yo kuba umunyamagambo, gerageza kubanza kumva abandi. Mbese tega amatwi wumve kurusha kuvuga. Ihutire kumva kurusha kuvuga. Urugero, aho kuvuga ibya bagenzi bawe ku kazi, banza utega amatwi wumve ikibazo bafite. Aho kugira ngo uganire ku byo utazi, banza uvuge utari ko byagenze gute, ni gute byagenze, aho kuvuga ngo nabibonye n'ubundi bapfaga ibi cyangwa ibi n'ibi. Ahubwo tega amatwi ubanze wumve mbere yo kugira ibyo tangaza kuri mugenzi wawe. Ikindi kandi cyakurinda kuva mu murongo kuba umunyamagambo, kuvuga amagambo, niba uri mu itsinda ry'abantu, uri ahantu wihita utangariza ibintu by'undi cyangwa by'abandi muri iryo tsinda. Nubwo nabwo atari byiza kugenda ubiganira n'undi muntu, ariko nibura ibi birarutanwa, kuko iyo unyujije ubutumwa mu itsinda runaka, icyo gihe ubu umunyamagambo kurushaho. Rero ntabwo ari byiza, banza umenye uri hehe, ugiye kuvuga iki, birabungura iki. Ibyo nabyo ni bumwe mu buryo bwagufasha kwirinda kwisanga mu mutego wo kuba umunyamagambo. Ubundi buryo bushobora gufasha umuntu kutaba umunyamagambo, hari igihe umuntu agira ikigare cyangwa akagira itsinda, akagira groupe irimo inshuti zose ugasanga ni z'abanyamagambo. Ubundi buryo bwiza bwa mbere bwo kubyirinda no kuva muri icyo kigare kirangwa n'amagambo. Icyo gihe ukidetasha ukagenda ukabava ku ruhande, ukava muri iryo tsinda rigaragaraho amagambo cyangwa muri abo bantu bakunda kugira amagambo, ukabahunga. Ikindi nanone hari ukuba umuntu yisanga ari umunyamagambo kuko aba adafite ibintu byo gukora, ni ukuvuga ngo atari busy. Gerageza urebe ibindi bikorwa wajya ukora cyane ugaragaramo, niba utari mu matsinda runaka ukayajyamo, ariko atari amatsinda y'abantu bavuga amagambo, ahubwo ari nk'itsinda. Ushobora kujya nk'ahantu wenda mu bantu bakora siporo, muri make ugashaka utuntu ukora twinshi cyane dutuma uba busy. Ibyo bituma ubigabanya ukisanga uvuga abandi cyangwa uri umunyamagambo. Ni ikintu cy'ingenzi nacyo, kuba uhari uri busy bifasha kuba wareka kuba umunyamagambo. Mu gusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, twavuga yuko kuba umunyamagambo si imico cyangwa se ikintu umuntu avukana. Biranoroshye kuba umuntu yagikira akareka kurangwa no kuba igicibwa muri sosiyete ko ari umuntu ari umunyamagambo. Ni imyitwarire umuntu yareka igihe mbere yo kugira ibyo avuga abanje kujya atindaho gatoya.
ikindi akabanza akagira ubushishozi, ikindi akarushaho kumva kuruta kuvuga, ikindi agahitamo ibikorwa byakora bimugira umumaro bituma aba busy. Murakoze rero, mwari kumwe nanjye Muranga Dadi hano ku Muranga Family TV. Nakagaruka.